reka nkwifuriza amahoro y'Imana, dukomeje kubana ku Mvano TV. Ngushimire ko wakoze subscribe cyangwa ukaba utarayikora, ariko ukunda ibiganiro tukugezaho. Aka kanya nshobora kukugezaho uburyo umunani wakwifashisha kugira ngo ubashe kuba wakwifatira abantu bakuba. Ni ukuvuga ngo ni ibintu wakora kugira ngo abantu babashe kukuba. Koha tuvuga ni ibingibi, uba mu bantu bakabona ko ufite agaciro kandi bakanabigukundira. Icyubahiro ntikigurwa kubera yuko ushobora kugira amafaranga abantu ntibakubahe. Ikindi kandi icyubahiro ntigitegekwa kubera yuko ushobora kuba uri umuyobozi ukomeye abantu batakubaha ahubwo bagutinya. Ni ibintu twakabaye tuzirikana. No mu buzima busanzwe rero icyubahiro kiratangwa, ntabwo kigurishwa cyangwa ngo gisabwe ku ngufu. Hano rero twabakusanyirije ibintu wakwibandaho cyangwa wakwitwararika kugira ngo ubashe kuba wabana n'abandi kandi bakubaha banagukunda. Icya mbere cyo kwitwararika cyangwa icya mbere cyo gukora kugira ngo abantu bakubahe ni ukububaha nawe. Icyubahiro buriya ngo ni mpanguhe. Igihe abantu bazabona ububaha cyane, nabo bazakubaha wabigiramo uruhare cyangwa utabigiramo uruhare. Ibyiza rero uno uzakenera ko abandi bakubaha, nawe uzabibanza ububahe maze nawe wicecekere. Uzabona icyubahiro cyawe cyakugarukiye uburyo utaruzi. Ikindi kintu cyo kuzirikana kandi kugira ngo abantu bakubahe, ugomba kuba weho w'umwimerere. Kugira abantu bakubahe ngo ni byiza cyane kutihindagura ngo ujye uburi kanaka uyu munsi n'ejo ube kanaka. Mbese abantu biyoberanye ngo kububaha biragoye, nta nubwo bijya bishoboka. Icyiza rero kugira ngo abantu bakubahe, ugomba kwigaragaza uwo uri we. Noneho warangiza kwigaragaza uwo uri wo, abenshi iyo muzahuza nta kabuza barabikubahira bakanabigukundira. Ikindi kintu gishobora gutuma abantu bakubaha kandi ni ukugira amahame ngenderwaho. Aha ngaha ntabwo ari byiza ko uruje kugira ikintu wese akubaza umwemerera niyo byaba bikugoye. Ni byiza ko tugira uburyo bwo guhakanamo mu gihe tubona ari ngombwa, cyangwa tukemera mu gihe tubona bikenewe, tutabikoreye gushimisha abantu cyangwa kugira ngo abantu tubajijishe. Icyiza rero kugira amahame ngenderwaho, ibyo ukunda bikaba bizwi n'ibyo wanga bikaba bizwi, ngo ni ikintu kigufasha cyane kugira ngo abantu babashe kuba bakuba. Ikindi kintu cyashobora gutuma abantu bagukunda kandi bakakubaha kandi ngo ni ukwihesha agaciro mu buzima bwawe. Kwihesha agaciro tuvuga hano ni ukubaho mu buzima ufite icyerekezo kandi bufite gahunda. Ngo bituma abantu bakubaha bakabona banakwigiraho ibintu byinshi cyane, bityo bakishimira kuba kumwe nawe. Gufata ubuzima bwawe rero ukagira urwego ubushyiraho cyangwa ukagira umurongo ubuha, ngo ni ibintu bigufasha cyane gutuma abantu bakubaha. Ikindi kintu gishobora gutuma abantu bakubaha kandi ngo ni ukuba ubabera icyitegererezo. Ngo ni byiza ko ukora imirimo yawe ushyizemo imbaraga n'umuhati wawe wose, ngo hari abantu baba bakwigiraho bakanabigukundira. Ngo igihe rero uzagerageza gushyira imbaraga mu bintu byawe, buriya ngo ufite abandi bantu uri kubera icyitegererezo, iyo nayo ni imwe mu nzira zoroshye zishobora gutuma abantu bakubaha mu buryo utaruzi. Ikindi kintu kandi gishobora gutuma abantu bakubaha ngo ni ukwiyizera. Kwiyizera ni ibintu bituma abantu bakubaha kubera yuko nabo bahita bakwizera. Iyo wigirira icyizere ibintu wiyemeje ukabikora, bituma abantu bakubaha bakanagukunda. Ngo muri rusange mbese icyo wibonamo nicyo n'abandi bantu bakubonamo. Kwigirira icyizere rero ni ingenzi cyane mu mibereho yacu ya buri munsi kubera yuko bidufasha. Ikindi kintu kandi gishobora gutuma abantu bakubaha ni ukugenzura amarangamutima yawe. Ntabwo ari byiza ko ngo ubaho urengwe n'amarangamutima igihe ibintu wenda bitagenze neza ubeho wababaye, cyangwa igihe ibintu byagenze neza n'uwakwese abe yabimenye. Kubaho ufite ibanga ry'ubuzima bwawe cyangwa amarangamutima yawe nta bindi bintu bidasanzwe ashobora kugukoresha, ni ibintu bishobora gutuma abantu bagukunda bakanakubaha mu mibereho ya buri munsi isanzwe. Ikindi kintu kandi cyatuma abantu bagukunda bakanakubaha ni ugukorana imbaraga. Twakunze kubigarukaho byunganira izindi ngingo zitandukanye, ariko ngo umuntu w'umukozi cyane nyine n'ubundi abandi bantu baramwubaha. Akazi ufite ukagakorana imbaraga n'umuhati wawe wose, bituma abantu bakwigiraho, cyangwa se rimwe na rimwe hari n'ikindi ufasha abandi bantu mu mibereho yawe isanzwe, bityo bikaba byatuma abantu bakubaha bidasanzwe. Tugushimira dukomeje kubana ku Mvano TV, ndetse turi kukugezaho ibintu umunani wakwitwararika kugira ngo abantu babashe kukubaha cyane. Ibyo ngibyo twababwiraga ni ukubaha abandi, kubaweho w'umwimerere, kugira amahame ugenderaho, kwihesha agaciro mu buzima, kubera icyitegererezo abandi, kwiyizera,
kubasha kugenzura amarangamutima yawe hamwe no gukorana imbaraga mu mibereho yawe ya buri munsi. Biri mu bintu byatuma abantu bagukunda bakanakubaha mu bisanzwe. Naha buri wese rero kuba hagerageza kubaha abandi no gukora biriya bindi byose byatuma abandi bantu bakubaha kugira ngo ubuzima bugende neza. Tubifurije kubaho mufite icyubahiro aho mutuye. Niba utarakora subscribe kanda kuri buto y'umutuku byanditseho kurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Indi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe. Turabashimiye.